Ndabasuje amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi turaza gusoma igitabo cy'Itangiriro igice cya 29 kigizwe n'imirongo 35. Yakobo ajya kwa Labani atendera Rasheli imyaka 7. Murongo wa mbere, Yakobo akomeza urugendo agera mu gihugu cy'abanyaburasirazuba. Murongo wa kabiri, abona iriba riri mu gasozi ririho imikumbi y'intama 3 ziryamye, kuko kuri iryo riba bushyiriraga imikumbi kandi igitare kigomeye amazi cyari kinini. Murongo wa gatatu, aho niho imikumbi yose yateraniraga bagatembagaza cya gitare bakagikura ku munwa w'iriba, bakuhira intama bakagisubiza ku munwa w'iriba aho gihora. Murongo wa kane, Yakobo abaza bongera ati, bene data muravahe? Baramusubiza bati, turi Abanyaharani. Murongo wa gatanu, arababaza ati, muzi Labani mwene Nahori? Baramusubiza bati, turamuzi. Murongo wa gatandatu, arababaza ati, araho? Baramusubiza ati, araho, kandi dore umukobwa we Rasheli azanye intama. Murongo wa karindwi, arababwira ati, dore ntiburira igihe cy'amahindura ntikirasohora, mwuhire intama mugende muziragire. Umunani, baramusubiza bati, ntitubibasha, imikumbi yose itaraterana bagatembagaza igitare bakagikura ku munwa w'iriba nibwo turi bubone kuhira intama. 9, kivugana nabo, Rasheli azana intama zase kuko ari we uziragira. 10, nuko Yakobo abonye Rasheli mwene Labani nyirarume n'intama za Labani nyirarume, yegera iriba atembagaza cya gitare agikura ku munwa w'iriba, yuhira umukumbi wa Labani nyirarume. 11, Yakobo asoma Rasheli araturika ararira. 12, Yakobo abwira Rasheli yuko ari mwene wabo wa se, ko ari mwene Rebeka, arirukanka abibwira se. 13, nuko Labani yumvise inkuru ya Yakobo mwishwa we, arirukanka aramusanganira, aramuhobera, aramusoma, amujyana iwe, abwira Labani byabaye byose. 14, Labani aramubwira ati, nukuri uri amaraso yanjye n'ubura bwanjye, abana nawe ukwezi kumwe. 15, Labani abaza Yakobo ati, kuko uri mwene wacu nicyo gituma unkorera ku busa, urashaka ko nzaguhemba iki? 16, kandi Labani yari afite abakobwa babiri, umukuru yitwaga Leya, umuto yitwaga Rasheli. 17, Leya yari afite amaso atabengerana, ariko Rasheli yari mwiza wese no mu maso ari heza. 18, Yakobo abenguka Rasheli, asubiza Labani ati, ndagutendera imyaka 7, uzancingire Rasheli umukobwa wawe muto. 19, Labani aramusubiza ati, kumuguha biruta kumuha undi muntu wese, gumana nanjye. 20, nuko Yakobo atendera imyaka 7 kugira ngo ahabwe Rasheli, imuhwanira n'iminsi mike kubw'urukundo amukunze. Labani arabanza amushingira Leya. 21, Yakobo atebutsa kuri Labani ati, shingira umugeni wanjye murongore kuko ndangije iminsi yanjye. 22, Labani atora abakwe baho bose, arabatekera, arabagaburira. 23, nimugoroba azana Leya umukobwa we, aramumushingira, aramurongora. 24, Labani atanga Zilupa umuja we, amuha umukobwa we Leya abaho indongoranyo. 25, mu gitondo Yakobo abona Leya, abaza Labani ati, wangize ibiki? Rasheli siwe natendeye, niki gitumye undiganya utyo? 26, Labani aramusubiza ati, iwacu ntibagenza batyo, gushingira umuto basize umukuru. 27, mara iminsi 7 y'uwo tubone kugushingirira nuriya iyindi myaka 7 uzatenda. Yakobo atendera Rasheli indi myaka 7. 28, Yakobo abigenza atyo, mara iminsi 7 ya Leya, Labani amushingira Rasheli umukobwa we. 29, kandi Labani atanga Biruha umuja we, amuha Rasheli umukobwa we ho indongoranyo. 30, Yakobo arongora na Rasheli, akundwa kaza Rasheli, anyungwa kaza Leya, atenda kuri Labani indi myaka 7. 31, Uwiteka abona ko Leya anyungwa kaye azibura inda ye, ariko Rasheli yari ingumba. 32, Leya asama inda, abyara umuhungu amwita Rubeni, ati, nuko Uwiteka yabonye umubabaro wanjye, noneho umugabo wanjye azankunda. 33, asama inda, abyara umuhungu, ati, kuko Uwiteka yumvise nyungwakaye, nicyo gitumye anyongera n'uyu, amwita Simiyoni. 34, asama indi nda, abyara umuhungu, ati, noneho ndafatana n'umugabo wanjye kuko twabyaranye abahungu 3, nicyo cyatumye yitwa Lewi. 35, asama indi nda, abyara umuhungu, ati, ubu ndashima Uwiteka, nicyo cyatumye amwita Yuda, aba arekeye aho kubyara. Iki ni igice cya 29 cy'Itangiriro. Nkuko nabikubwiye, reka dufatanye gusoma iki gitabo cy'Itangiriro kugeza kirangiye, dukomezanye n'ikindi gitabo kizakurikiraho. Reka mbashimire ko mukomeza kudukurikirana. Iyi ni Soma Dusome Bibiliya. Mugire umunsi mwiza, turabakunda.